Yes, nkuko mubibona rero twongeye twatangiye amazina ni yandi ni mwarimu Sagamba Julius. Yes, tugiye kwiga ubushize twize uko wavuga nje ukongera ukavuga wowe. Noneho ubu tugiye kwiga uko wavuga nje nawe. Twize kuvuga nje, twiga no kuvuga wowe. Ese ushatse kuvuga ngo nje nawe cyangwa se wowe nanjye, wowe nanjye, iryo jambo na bivuze iki? Nibyo tugiye kureba. Ijambo na mu Kinyarwanda basi Kinyarwanda nicyo bita icyungo. Ijambo na niryo bita andi. Ni a na da. Ibi tugasoma andi. Andi uvuze ngo na. Nituvuga ngo wowe nanjye, twabonye ko wowe bivuze you. Iri jambo rivuze wowe. Nuvuga ngo I twasanze rivuze njyewe. Nituvuga ngo you and I, dufashe ngo you and I, twakwandika you and I. Tuzavuze ngo nje nawe. You and I bivuze nje nawe. You wowe and na I. You and I nje nawe. You and I means twize wowe nanjye. You and I. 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 Ejo tuziga ushatse kuvuga ngo ukunda iki, wavuga ngo iki? Ese umuntu avuze ngo ukunda iki, yabikubaza ngo iki? Ejo tuziga akubaje ngo